none se kankubaza mbaza mama wawe wibwira ko ahubwo hari ngira ngo ni wanya hari niba ari nibyo mwakoze babaye bakajya kubimubwira yarose yuko ubundi ahanga hahora umuje kwihishuza iki ntabwo matereranye sibyo ntabwo matereranye nka mugende murebe niba ariko byo nta kibazo ubundi kureba hari imbaraga gusaba se ni ukureba gusa niwe tureka kumubangamira gume ku rwanda ni atanu gutungura akaza hanyuma twebwe turamubwira icyavuyemo tujye gusha nidusanga tujya gushaka uwo muti nidusanga adahari asigaye na n'ubu uracyarindira ubundi urambaza ikigenda kubaza iki ahubwo iki ndashaka ko mumpa urufunguzo rwa mwafungiwe senti ngo urufunguzo rwa mwafungiwe senti cyane ntabwo hari warasaze ntabwo nasaze ndi muzima rwose ariko ubundi watari ubwe ndetse sinibaza ikibazo ufite gahe oya ntabwo nataye ubwenge kuko ibyo mvuga ni ibintu natekerejeho twebwe dufite gereza dufungiramo abantu niko nkubwiye dufite gereza dufungiramo abantu twebwe ibyo urabivuga utyo kuko ntabwo uzi ukuntu mama wawe yarangiye akugira ate se hasundira mukecuru we ni muzima ndetse yarakugize ate njyewe yaragiye kunkubita ubuhiri ngo natwaye ngo sentia ngo ni njyewe ngo namuhambiriye icyo ni ikinyoma cyabaye ubusa mu rugo nta buhiri tugira wumvise ndakubwiye ngo mumpereze urufunguzo njye kurutanga mbone mbona amahoro uruhande bararugutumye se ngo uze turuhe bararugutumye uze urutwake ntabwo byumvikana ibi ubwo se ni iki ni ikintu kizima uri mubwira ngo ni igiki pe ni igiki nta kintu kizima ni kukubwira nta ndumva urimo uracurangira abahetsi ni kuri pe gerera aho kugira ngo bazahamagare ribe intwari ariko ribe uri buyaye ibyo twari kuzizi nuko mwebwe muzagenda mu cyimbo cyanjye nanjye wenda nkazabasanga none se urumva twebwe hari ikibazo dufite mujye ariko nta nubwo mvarideje mutampaye urufunguzo ngo ntaguva ntago mva gahe ngwishe imvura ikunyagire ndebe kwita kuto hafi ni wenda ugushe magana inani gahe nakunyagize imvura y'amahindu kere kunyariye ahantu inyashu ngo ntari umunyu ngo ndayenga se cyangwa isukari munyariyeho se wayenga wenda nanukirwa wenda hari erega ndabona wabaye kambari ka batene uruti ni nende mbe nabaye n'igiti ibyo nta kintu bintu baraje bahagusanga barahagusanga da ni mende bahansanga ugira ngo si ukwansanga ni ikibazo yampaye nka da tumva ahubwo ufite ibibazo nk'ibyo ubundi uri muzi none nimwe mworohewe ariko twebwe ibibazo byacu noneho urabyikoreye byose warese kwikorera ibibazo byacu ubizi isaha ibibazo byanyu ndabyikoreye ahangaha ikorere nta n'uri buguture ninde uri bukwakire ariko iki nshobora kubyikorera mwebwe mukazikorera inkoni ishyushye yabyo none inkoni ishyushye ntishaka izabibira twebwe se twebwe ntabwo dutinywa ntabwo nterana nawe amagambo ndashaka none se urwo rufunguzo agenda nkaruhereza uruba uraruhabwa nande akajya gushaka uraruhabwa nande ko urimo nyako sentia nyako mutoni ntuzi n'uwo n'ufunze twebwe ni nako kuko dufite gereza dufungiramo abantu ariko se ahubwo mwebwe mushobora kuzakoraho abantu mwankoreye ibyo mbabwiye ibyo ubabwiye ubundi ubwo waguhamagara wagufata akagushorera wakwerekana aho uwo mwana afungiye ubundi usibye ko najyaho mwabanjije yora oya mwebwe ahubwo mushaka kugira ibintu birebire mugakurura ibintu by'ibigambo ubundi ni nakubwiye ko afunze none se kankubaza mbaza mama wawe wibwira ko ahubwo hari ngira ngo ni wanya hari niba ari nibyo mwakoze babaye bakajya kubimubwira yarose yuko ubundi ahanga hahora umuje kwihishuza iki ko muzi neza guhora ku rufunguzo ntabwo nta bindi abagenzwa n'abagabo ntibakagere kwa porofesa ubundi buzanywe n'iki mu bintu si ibigabo biba bikuzanye njyewe si ikinyarwanda ndabona wikoreye agatebo kuzuye amagambo ujye ugenda uyaturehe mu gishanga ni nende mbe nikoreye n'isafuriya yayo ariko ntavuga ni kimwe ibigabo bayibamba urabibamba kuri inde se ni nende mbe n'igisongo nuko ndava ahangaha ari uko muzanye urwo rufunguzo mutaruzana wakwihora se ugacurangira abahetsi nkakureka nkagusiga aha ukabyiganiriza ukicurangira ukaniterera yabwiye yuko ngo njyewe
nawe na soso ngari twe twamujyanye nje nawe na soso kandi nje wowe Cynthia ntabwo muzi nese gaye kwa bumba nase usesheri nose sheri ahubwo weseri aho wagire ko ibyo ngibyo ndeke ibyo ngi byose asunde ntuba banasuje n'umuntu n'ukuzwa umuntu umva shubya wihangana ariko kumvise ahubwo wowe ugende ibyo kuvuga ngo nguri akundura mushaka hiki wa mureze none se basi nkampaye urufunguzo wenda nkajya no kumwimura nkamujyana hano ukamujyana hano umva sheri sibyo ibyo urufunguzo byihorere ahubwo njyewe ejo nzaza kukureba dupange neza sibyo sheri ahari noneho dupange na bya bibazo byacu nyine bimwe uhora uzakundebera sibyo uzaza kundeba nge nzaza kukwirebera sangahe gusangahe inkoko niyo ngoma uko niyo ngoma se nigiye mu masaha y'igenzi umva shure ka nkwereke umva shure ka nkwereke isa nde sanga urashaka sangahe ndagushaka saa moya saa moya njyewe urashaka saa moya ndio hagira saa 12 n'igice sibyo nta kibazo sheri ngaho mbayi twanza ki kwanza kora ubundi kujya kukuva imbere uvuze umva genda arenze uzi kintu mvuze nkoresheje sheri gusa uzi ko ari sama nk'ibisusa gusa kiba muri koma kiba muri koma kwa kundi kiba kiguhiga neza neza gisa kivuga ati yo ariko ni wanjye genda arenze ntabwo wanjye aho basa vuga ngo basise ngo wampa ifunguzo ngo nkajya kunyimura nkafungira hano soso ntabwo ndu wahafa urumva uranyemeje uranyemeje ibyo birakeza wari utwara rero kuva hanga hagiye kare icyo nashaka cyose ya hasi hejuru hasi hejuru ubundi mukajya mu miguru mu miguru ko mu miguru ko ngiye na gayere umva sho umva na muryosha utugambo dusize umuntu ari burya ufata n'abana n'ibya gamba ariko nawe nawe ufata ni wa nge wa nawe nawe ufata nta muntu wanyine wabatsa gayere nawe watakaye reka reka genda gati gayere aragiye tugomba gutekereza icyo tujya gukora muri uyu cyane rwose tugomba kugenda twe tukajya ku bantu state yafungiranye niba gihari ariko nibyo tugatabara hakiri kare amazi atarajya ngo uwo muti ni tunawushaka tushaka tuzi icyo tuhuzaniye ko ari kwa tugomba kugenda si byo se anyone ko bimeze ko bimeze ahubwo wowe wagira vanyi ruka wowe ruka hindura mbabarira Mwumve mwumve mwumvikize ka bose bose amazi aratangiye bya bose bya bose bya akuri urunu rwabaye dore njewe mve hano dore buri guca bose atahe imbere bakereye suyaje aratangiye kudutaha mu nama atangiye kandi atunguranye dore nasabye niba bazi atunguranye nimbura ni igitunguranye rwa yakubye wumvise none se amama saa atahira ako iniwa dore nasabye ni babazo wagira ngo wasabye babazi ngo yasabye babazi warazisabye ni warazisabye babarize warazisabye oya ariko mugende ntabwo matereranye sibyo ntabwo matereranye ko mugende murebe niba ariko byo nta kibazo n'ubundi kureba hari imbaraga gusa se ni ukureba gusa niwe tureka kumubangamira gume ku rwanda ni atanu batanu gutungura akaza hanyuma twebwe turamubwira icyavuyemo tujye gusha nitusanga tujya gushaka uwo muti nidusanga adahari turacikira he ibyo se ni ibyaha rekodi yadufite turamwigaramo wagiye uvane tabahari ubundi abahari ubundi abagume bo kuri iyi si ibimenyetso biri he ubundi se wa mugari ntayigeze ibyo nta kibazo nidusanga hari turamukubita akajya kumva igihe bagiye nidusanga yagiye ariko buriya nanjye muzampemba kuba naricaranye turiya tuboro ubu siyo ntatwicara na mwari guhungira he ariko mbakwe mu mazi abira akantu kamwe uribuka uri hano mu nzu nakubajije urufunguzo wari ufite mu ntoki aho wari ukunze umbwira ko wigeze gucurisha bwishwa urufunguzo rw'iwanyu urumva kugira ngo utazabisanga bagufungiranye ukabura uko wiyita bari baranzengereje ngo muti dore nguru ndafite urwi wacu aho ngo narenze ko wari ujugunya mbona ujugunya naba narasabye se mama rero reka nkubwire ubu turabonetse ndaje na nyobyema ni munyobi nakusha nafite urufunguzo rwa buruko ntabwo wigira inama yo gusara nyine
soso bari baranzengereje ari gena ryaka nkati ndabakafu ubu bageze ukamutuma kure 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 nyine ah ndaraza ngo shaka karavera ramushaka ariko karavera se na mwe ko karaveri ariko yari muturanye ubisanga mama arashaje ntashere we mama arashaje nawe ni wa muzana ibintu mwibyo ngibyo karaveri oya kafe mama arashaje iraya Ntakibazo ubabone mugenda kine kivamo ngabwira bosi